isamba ryanje nkabura koko mufasha ariko ubundi mwe mudugu ushaka kuzabaza umudugu dikina abaturage be nanga abanshaka niterere ishamba abantu barya neza nkasanga ishamba ryanje ryaragondamye ntirikura kubera ihene z'abaturage bari tuzambona nkaburangi kanze buretse umwe imisi kubona ibyo kurya inkwe zabaye ikibazo uyu munsi ndarya ibishyimbo munsi ndarya ibihiye tu umva ko bavuga narakwitereye abatwitereye ndagutashye umva ko bavuga ariko yango nongere kubura n'inzara afite gahunda yagoma mu rugo aha umva noneho ko bavuga sha ok urayitumura yarya urayatwara uramugutaye atwaye aho ndashyira n'injye uhasi nkore ko banze witume nkore ndabizi muzamwemukira abantu muzi ko nta hantu muzahurira n'umuntu noneho uje mu kwanjye uricumacuma mbega mabyiwe mbega mabyiwe ariko mbabajwe n'imfumbire nshyize ahantu yiwe mbega umuba mbega umuha amabyina rinesha nayirwaye umuzigwa yose nanjye noneho ko ne yamabyubungiye ku nyama ye zira akansubireyo kwambara buretse kwambara buretse guma gutyo umva guma gutyo nawe nagutunze ubundi guma gutyo mubonoreza ngo mufite tuwarete ngo zango zamenewe na beto kutanya muri ya beto cyangwa ukagenda uyikoreye ku mutwe ndabaje nkwere bumutyo bose uri kuvuga ibiki ko narindi gucunga iyo inyoni kavuga ivu mu rugo ucunga inyoni nawe nanareba ibishyimbo bihateye ako bose narindi kubona inyoni zikona mu murima wawe narindi kuzitora rwose umva buretse ishyamba niryo waryiteresha ariko amagambo y'abantu nyine umva buretse kare waneye unyireye bupfu mu muhanda sibyo waneye umaze kunnya amatura ngaho ugereye ahangaha ntabiri bose si menshi ntabikandi nari nateganyije atatu ngira unye polisi ya gatatu ureba hariya hirya koko iyo ni faveli banza niyo urangize guma gutyo cyagiye wambwiye ko ndi kumwe amabyara arikoze we ngira irimuwe koko ngira irimuwe rwose izo wangira ngenya natwaye mu ntoki unabibona nasanga urimo urakandakanda muri bwa bunuzi bwanyu n'ubwo bw'ubuterefone wowe yarakuryaga yarandyaga noneho yawe yakurumaga ihangane umva noneho ukumvikane sibyo ariko se ubundi mwabagabo mo ngaho ubundi mwabagabo mwe tuvugisha ukuri nyine nk'ubu uturumbutse wawe uje kumya mu iki gisambu uzi ko ari kwa so uzi ko ari kwa mushiki wawe yari inyoni nari ngiye gutera inyoni ni inyoni ariko bose tujye tuvuga ibintu tunabisubiye ubundi ni gute umuntu w'umugabo umfatira amabi si ifumbire ndi gushyira mu murima wa ndetse nagutumye ifumbire kugeza uza kuntekurira mu gisambu noneho ubu birahindutse saa iyo bavuze ngo gera neza yiturwa indi ubwo wahise unyitura ineza arakugira igihe wazaga kunyaka tuwarete ubundi bajya bavuga ngo iyo umuntu abuze uko agira nyine arabyihorera warangije nkwereka aho ujya kunnya ntabwo nari nararangiza ntakubwiraga ko hasigaye rimwe ntiyo kuzarutse ntiyo kwerekana uryituma no kubona usanga nyine arakijijwe
Nibyo. Ije kuri kantu yituma. Nibyo mundi bavuga ngo muturanye mubarutwa n'ikigunda. Agunda umukeni nyishye.